Ebana, ariko se Shana, nari mbakumbuye. Ngewe bizwi, ngewe ariko nari mbakumbuye, ariko iki nashyize imbere ni ukuri. Nukurya. Umva, ndakuzi. Njyewe Jamil. ndabizi. Ndakuzi. Noneho numvise kuri radiyo ngo tugiye kumara amezi 5. Reka. Tugiye kumara amezi Urabeshya. 5 tudataha. Wese wa uzi ko Usonge. wagira ngo Nabyumvishe numva ntaye ibiro ahubwo 6. wagira ngo tuje mu gifungo, inahahindutse. Ahubwo mva mbabwire, perezida nashaka ahita avuga ko twakoze ikosi, noneho tuzatahe tutikoraho abantu nkatwe. Ariko se nka Jamira we, ariko cya Jamira cyarabyibushye se? Ikibuno. Ariko murebe ngira. Yadukosoye, yambaye rinete zireberwamo ngo kugira ngo umenye. Nagira ngo ureberemo ikibuno. Ariko se none se aka kana se ko mukavuze neza? Senti ya se. Imisatsi yahinduye shokora. Yashyizemo tentire. Senti, waje kwiga cyangwa? Mayire, tugomba guhindura master no kuzana polisi zikazajya zituyobora. Polisi zadushobora? Oya, Reka, baba ntibibaho. bafite imbunda mani, imbunda irakaze. Ariko mani, Kereka imbunda bazanye wazana abasirikare n'igipupe. wabo. Kereka Imbunda nawe nayo n'ibipupe. Abapolisi baraba bafite amasasu se? Reka, reka, reka. Ntabwo Reka, barasa reka. umunyarwanda. Wajya ase mwana Umva, buriya. noneho ngiye kumbwira ngo iyogosheshe. Muzi muri vakansi bwari uburyohe, uzi indirimbo noneho urashyiramo igare. Igare! Umva, kuri nyonga kabisa. Ariko se nkawe mwamubyumva mutubuze? Iyo mubona turi abansiye, ibiruru byaje Asema gutangira, nta birajagaraye kiruru. muri kwimesera inkweto, muri gukora ibike. Turebe Muri ikiruru. Rwarimo abarurura barajagaraye ni agasatsi. Hari igihungu kirekire nabonye kimeze nk'igisazi utamenya ubwoko Cya kintu gifite bwacyo. umusatsi. Ese undi hagize ubujyayo Wana ari akakizana mani. umuturage. Dore ngikiriya mani. Babura, bayanga. Yewe. Hari undi uhetse waje ukadusuhuza. Hari impanga yawe wazanye hano ku Ah, ishuri. ntari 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 ntari. Poa. Poa, poa. Ko mbona ushyushye se? Sha, ntari rwose. Ufite Meze umutwe. neza. Gabanya amaraso ashyushye wawe. Eh? Gabanya amaraso. Oya, ntari, ariko ndabona namwe muri abajyama nyine, ntari. Ufite ubushyuhe nka Bruce Melody. Aya, nta bushyuhe mfite. Ariko se sha, ariko nyine ndashyushye kwa naje kwiga nyine ahantu higa abantu. Witwa nde se? Witwa nde? Eh? Yewe se? Ah, iyo nitwa Byuka. Byuka. Eh. Byuka. Eh? Uhora uryamye. Uhora uryamye. Ntaryamye. Uhora ubyuka cyane. Nyine njyewe ni Byuka. Iwacu niko banyise. Byuka ujya he? Ariko ni mwana, ndabona ntari nyine murenze. Eh, namurenze kabisa. Se Reba ko mbona ikibuno ufite ariko reba akavuyo ikibuno mfite, ubanza kubona ko ndenze. Wakibonye? Nyine, aha. Nuko nyine. Umva se. Ariko nyine nta Ntagiye ngo nane fomu. Harya ngo witwa Byuka? Nitwa Byuka. Mbese Ubyuka ibyenda saa ibi byenda byacuyutse, ubundi ubuzana ku ishuri ubona twe Ngo nta fomu zibaraba, hareba ngo baba bambaye imyenda Uniform ariko bijwagaraye. None se iwanyu ni uko ubu warimbye nyine? Eh man, izi ngizi nizo ndapana. Ariko man, nabiha uyu ni imirongo, man. imirongo. Yo, yo. Ikirenze ikirenze. Kigize inigaragaza. Ubu urareba twaguhamagaye ngo uduseke. Umva se wa- Nta guseka dufite wawe. Umva, dore icyo nkwamagaye sha. Eh. Uno mukobwa. Sha, yarananiye kumutereta. Mubanza umuterete turebe kumwomora. Oyo. Wamubonye? Ese bikore vuba sha. Sha, wikitora. Ariko nta nta nyine nta Ese ko tugiye kwinjira urabikora? Wikinisha mu ukamukora ku Rwanda ibere. ntabwo byemewe kwikinisha. Ubundi wajya ukamukora ku ibere, hari ibere. Kora ku ibere. Mukore ku ibere nyine, mukore ku Nyine ibere. mukore. Mwasisha. Kubita kubite sha. Ubundi ubwo uba muzi. Icara urambye, icara urambye neza. Hasi, hasi. Icara, icara. Mukarambishe sha. Ariko ujya umenya ko uri umururu. Ubundi wabona Ubu urabona umukobwa wabonaga abasirimu nkawe. Ariko murebe uyu munsi arebe. Inyuguti ya ra urayizi? Ra urayizi? Eh. Twarahize mu Rwanda. Ariko yavamo n'umuhanzi mwana, wamubwiye akantu ariko. Umva se, ngiye kugutegeka ikintu, nutagikora ayo maso ndayakuramo. Urumva neza? Ngiye kugutegeka ikintu, nutagikora ayo maso ndayakuramo. Ugiye kuririmba indirimbo ya Rwanda Nziza utangizwa ru. Ukoresha inyuguti ya ru. Uru si wambwiye ngo urayizira? Koresha ru. Urapfa wicaye. Kora ibintu biseriye, urareba hari uri guseka. Eh? Kora ibintu biseriye, ntawe uri. Seriye. Mbese jya uvuga kandi unuka. Ariko reka nyine mpaguruke nda. Icara uri. Oya, aririmba wicaye. Abantu barahagarara, ikiruru gihagarare nacyo. Ese aririmba? Cyane cyane ni nabariya bumva. Ntabwo Mwari mirari. Mwanimire nka kwa kundi padiri ajya abikora. Mwanimire bura. Ririmba undebe ibyo nkora aba ari byo, ninzamura urazamura, nimanuka uramanuka. Nta mwinshi zanyu. N'ingumi turazishyiraho cyane, icyuma tugishyireho. None nk'ibi byajyaga. Ngiye gutangira, uhita utangira. Urumva? Ru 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 ru. Ariko ariko se urabona Urajya he? Urajya he? Hari uwakubwiye ngo Kuramurwa, kuramurwa urukweto. Iwabo bakeneye kumenya uko ameze. Ongera uranze, ongera uranze. Iwabo bakeneye kumenya uko Ubabwire ameze. ko wageze ku ishuri amahoro. Kuramo Iwabo urukweto. bakeneye kumenya uko ameze. Kuramo urukweto. Iwacu. Ibindi turabivugana uri kurukuramo. Ako bamaye. Kuramo ariko. Kuramo. Kuramo. Uhamagare mama wawe. Uzi uko bitabira kuri telefone? Eh? Uzi uko bavugira kuri telefone? Nayo nyifite kera nyine. Shyira ku gutwi. Umva. Wowe ugiye kuvugira ku gutwi, uvugane Hamagara. ubabwire ko ufashwe n'abaje. Aro. Ubwiye ko uri kumwe na fande w'abajepe mupenzi. Gira vuba. Yego ma. Uri kumwe n'umukuru wa polisi bita Jamil. Ubu uri kumwe n'uhagarariye abajepe. Utumva ubivuga Mira. cyane. Vuga ngo uri kumwe n'uhagarariye abajepe Mira. Aro. Baranyishe. Vuga ngo uri kumwe n'uhagarariye abajepe Mira. N'abajepe. Vuga Mira. Harimo Vuga ngo uwo bita Sefu yagufite mu Jamila. biganza. Harimo uwo bita Jamila. Harimo Jamila. Dore dore giteye mara.